Kwakira Lecrae muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda ni nko kwakira ba Don Moon mu wundi musanzwe mubona, abantu batamuzi, abantu batari batabyemeraga. So Lecrae ari hano mu Rwanda. Yes, bakunzi ba Urban Gospel TV, ni MD Dieudonné nk'uko bisanzwe mubizi, ndi umutsinzi muri Kristo, naracugu nacunguzwa amaraso y'agaciro kenshi ku musaraba i Gologota niho byabere, yakubiswe imisumari, akubitwa n'icumu, ni wowe nanjye yaziraga kubw'ibyaha byacu. Ndi umutsinzi, vuga "I'm the winner". Yes, nk'uko mubibona ndi hano kuri airport hano i Kanombe, ni ku kibuga cyiza cy'indege cyano cyo mu Rwanda. Twaje kwakira Legend Lecrae kuva muri Amerika, yaje mu gitaramo, afite tour izenguruka isi yose. Uyu munsi tumufite saa 12 hariya ka Kigali. So twaje kumwakira, twaje kumuha icyubahiro kimugomba nk'umu legend ukomeye cyane. Rero ndababwira yuko uyu munsi ni intsinzi yanjye kubona kire legend. Ni umuntu nakuze mfana, ni umuntu natangiye umuziki nemera, mukurikirana, mwigira ibintu byinshi. Kuba rero yaje mu Rwanda bwa mbere, akaba akandagiye ku butaka bw'u Rwanda nka MD Dieudonné, bivuze iki ku baraperi? Bivuze iki? Bivuze intsinzi ikomeye cyane ku baraperi, bivuze ikintu gikomeye cyane ku baraperi baririmba indirimbo zihimbaza Imana muri hip hop ya gospel, bivuze intsinzi ikomeye cyane. So kwakira Lecrae muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda ni nko kwakira ba Don Moon mu zindi industry, mbese ni ibintu bikomeye cyane. So rero turashima Imana ko yahageze, nubwo aje ananiwe, ariko twizeye yuko Imana iri bumushoboze. Mu by'ukuri ngira ngo murabibona yuko umva yahageze, ni wa wundi musanzwe mubona, abantu batamuzi, abantu batari batabyemeraga. So Lecrae ari hano mu Rwanda. Abakunzi ba Urban Gospel TV, nari mpabereye, nari mpari. So murabizi ko ngomba kuba ahantu hose kugira ngo mbagezeho ibyiza. Rero naha mu kanya saa 12 duhuriye kuri Camp Kigali kugira ngo tumushigikire, afite igitaramo gikomeye cyane n'umugisha cyane. Abantu batarakora subscribe kuri Urban Gospel TV, so mudukore subscribe, mudushyigikire na like na share, kuko tuzajya tubaha amakuru meza cyane. So ni MD Dieudonné, ni Urban Gospel TV. Yes, murakoze cyane.